tunashimwe ndashima Imana ko iduhaye kano kanya ko kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo nshaka kuganira namwe ni ijambo ryo kumenya Imana no gusobanukirwa Imana iyo ari yo. Ese Imana ni iki? Ese Imana uyimenya ute? Ese wamenya Imana utabashe kuyibaza iyo ari yo ngo uyisobanukirwe, cyangwa umenya Imana kubera ko wicecekeye ukituriza gusa? Turaganira ku ijambo riri mu itangiriro igice cya 3 ku murongo wa 13, niho turi buhere tugere ku wa 14 ngo Mose abaza Uwiteka ati, ningera ku Bisirayeli bakambwira bati Imana y'abasogokuruza banyu nkababwira ngo Imana y'abasogokuruza banyu yantumyeho, bakambaza bati yitwa nde, nzasubiza iki? Imana iramusubiza ngo isubiza Mose iti, ndi uwo ndiwe, kandi abari kubwira Bisirayeli ngo ndiho yabantumyeho. Haleluya. Muri iki gihe turimo twagiye twigishwa Imana, cyangwa se bakayitwigisha batubwira ko Imana iteye ubwoba, ko Imana ikanganye, tukiga Imana mu buryo busa nkaho tudagira n'ubusabane n'Imana. Ariko Mose yanze kujyana gusa nk'acyanzwe, cyangwa se ngo agenda asa nk'atazi Imana. Afata igihe cye abaza Imana arimubwira ngo ningera imbere y'Abisirayeli bantumye koko nibyo, bantumyeho nibyo, bantumyeho ni byiza, nuko bakura muri Egiputa. Kimwe nuko abakozi b'Imana hari igihe Imana igutumika kugira ngo ugende ubwire umuntu w'umuha ubutumwa, mubwire ave mu byaha, ajye muri ibi, nzamugira gutya. Ariko Mose aravuga ngo nzababwira ngo urinde. Who are you? Imana iramubwira ngo ubwire Abisirayeli ngo ndiho, ndi uwo ndiwe, I am mu Cyongereza. Ndi Imana koko. Imana yamweretse icyizere yifitiye, aramubwira ngo ndi uwo ndiwe, ibyo mvuga agenda bibashije, ibyo mvuga nabikora. Arangije amubwira ngo ubabwire ngo ndiho, kandi ndiho ni ukuvuga ngo ndi itangiro ndi n'iherezo. Ni ukuvuga ngo yamusobanuriye yuko ibyo ni nk'aho Imana yakamubwiye ngo ibyo nkubwiye ujya gukora, ibyo ngutumye uzabikora, uzabishobora. Ndiho, ndi uwo ndiwe. Nta muntu ngewe umuntu yanyitiranya nawe, ntawe umuntu yankompara nawe. Nge ndi Imana, ndi Imana ishobora byose. Yari Imana y'abasogokuruza be, yari Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Rero kumenya Imana ni ikintu cya mbere. Ntabwo kumenya Imana byitwa ngo ni ukuvuga ngo nzi Imana. Hari ubundi buryo ugomba kujya in deep, ugasobanukirwa Imana, ugasobanukirwa imirimo yayo, ugasobanukirwa uburyo ikora, ugasobanukirwa icyo yagukorera, ugasobanukirwa yakuvana nayo yagukura. Iyo umuntu amaze gusobanukirwa Imana yari arayikorera kandi akagera ku ndembe. Imana yacu rero ni Imana itangaje. Yagiye Mose ngo ikizakubwira kandi ngo kuzageza y'ubwo bwoko nuko uzabugezayo. Bivuze iki? Yamweretse ko izina ryayo ni izina rikora ibintu, ikimenyetso nicyo gikorwa. Reka nkoreshe icyo jambo, ikimenyetso nicyo gikorwa. Ni ukuvuga ngo Imana ibasha gufata ikintu wowe wibwira. Ni ukuvuga ngo iyo Imana ivuze ngo ni ikintu n'ikibe kita kibaho naho wowe waba utarakibisha amaso, ariko kiba cyabaye. Rero kumenya Imana no kuyisobanukirwa nicyo kintu cya mbere cy'umukristo akwiriye. Sobanukirwa Imana yawe, sobanukirwa imbaraga zayo. Senga, fata igihe cyo gusenga, ubaza Imana ngo Mana, ubundi uri Imana ki? Uri imbaraga zayo zingana iki? Twe kuba mu gihiriri cyo kwirukanka inyuma y'abantu bavuga Imana bafite uko bayibonye. Hagiye twumva ubuhamya bwinshi. Nawe shaka icyo umenyeraho Imana, senga Imana ikwibwire. Yibwiye Mose amubwira ngo ndi Uwiteka, ndiho. Wowe uyizi ute? Uzi Imana uzi iyo bavuga abandi? Uzi iyo ndi kuvuga ngubu? Uzi iyo pastor wavuga? Uzi iyo bishop avuga? Uzi iyo umukozi w'Imana wumvisha avuga kuri YouTube, kuri televiziyo n'ahandi? You supposed to know God. Ukamenya Imana, ukayisobanukirwa, ugatunga Imana mu mutima wawe usobanukiwe kandi uzi. Imana rero umugisha, kandi Imana ikugirire neza. Kandi uramuka ushatse kumenya Imana koko ubishyize ku mutima, Imana izakwimenyesha, izakwibwira, kuko Imana yihora iruhande rwacu. Twebwe tuba tugomba gutera intambwe. Imana yaduhaye byose dukeneye kugira ngo tuyimenye. Icyo gisigaye ni ukubikoresha. Yakwiyereka mu yagusura mu nzozi, yagusanga uryamishizweyo, yagusanga mu buryo bwo gukoresha abantu bayo. Imana ikora uko ishaka. Iyo usingiye kubigusobanurira, iyo izagusura mu buryo ishaka. Ariko yibaze, urinde ikwibwira, ugira ukuntu yize, ugira uko uzajya uyisobanurira abandi. Mana Nyiringabo, ubane n'aba bantu kandi ubagire neza. Ngiye kugusengera rero, kugusengera kugira ngo Imana ibane nawe, igusure, ikugirire neza, igukorere imirimo n'ibitangaza, kandi ikwisobanurire, isobanukirwe, kandi irabikora koko. Ndabyizeye kuko ngiye kukubwira ibi ngibi kubera ko yavuganye nanjye ngo mbikwigishe, mbikubwire ko igihe kigeze kugira ngo abantu bamenye Imana mu buryo bweruye, apana iyo bumva n'abandi, niyo bagenda bavuga basa nk'ahari
ari ibintu by'ibiganiro bagenda bakokorora ahantu shaka tuhamenya Imana kadusenga. Mana nziza, Mana ikomeye, ugushimiye kuri uyu mwene data mushiki wanjye ukurikiye kano kandi ijambo umpaye kugira ngo umugezeho, reka ryakire kandi rimubere imbaraga, rimubere ubushobozi, rimugeze ahantu hakomeye, ukuboko kwawe kumugaragareho akumenye, kuko data mwiza ni ukuri na Kristo ubwo yaravuze ngo ntawe ubasha kumenya umwana atari data umumenyesheje. Rero Mana nyiringabo ndasenze kugira ngo ugire icyo ukora kuri aba bantu bari bankurikiye bakurikiye ijambo ryawe, kandi ribahindure guhinduka nk'uko ushaka. Tubisabye Imana data n'izina ry'Umwana. Gusabiye umugisha wo kumenya Imana, gusabiye umugisha wo gusobanukirwa Imana, gusabiye umugisha wo kubana n'Imana ikakwimenyesha nk'uko yimenyesheje Mose. Igihe kimwe Mose Imana amaze kuyimenya neza ngo yamuciye inyuma imbere imwereka ibitugu byayo, iramwisobanurira, arayisobanukirwa, arayisobanura. Imana